himself. Uvuge aya magambo, uyasubiremo. Say, Nyina yapfuye zamana, arimo arabona yagarutse. Vuga ngo ndi umukobwa umunyabugugu. I risk everything. Yaratangira kubona This come. nyina wapfuye zamani, arahinduka, arahinduka. Wa mwana we rero, wowe na se mwana dutaye bakunze so cyane, bari umuryango wo kwa nyoko. Tayari kobwa aratangira, kobwa aratangira. Nakubwiye umwe ukubitana n'umukobwa muri Kigali, ugashaka utazi ngo uwabone ngo nakuki. Reba filime sasa. Umukobwa nawe ntabwo arazi gakondo z'iwabo. Imikoshi imusanze akuze, bamutanzemo igitambo zamani 6, nta gihombo kiba kirimo we. You to see. Erega naho uzaducikira. Ntabwo nacyo twumvikanye. Be trapped inside. Ntabwo uri mamana, ndekura, ndaje ngusubize mu murambo wa nyogokuru, umurambo wa nyirakuru. Hariya ku ruhande umukobwa aza yihuta, fata cya gitabo kirimo ya mikoshi yose y'uburyo birukana Sekibi, tangira gusoma. Sekibi iri aha yaziye mu isura ya nyina, akomeza gusoma. Wagombe yasubize uwazanye ibibazo byose ngo ni nyirakuru. Umurambo wa nyirakuru uri hano. Sekibi utangira kwinjira mu murambo wa nyina, wa nyirakuru nako. Period Tuesday. Umukobwa arasoma, arimo arasoma muri sipanyole. Eko wa mwana we, tayari, tayari cinjira mu mukecuru, mu murambo w'umukecuru, gicengeramo. Mwana wanjye, mwana wanjye Rosario w'igikundiro, wa mwana we, ntabwo wakabaye umemukira gutya mwana wanjye. Udayimoni rwose aba bafite akajwi keza. Umwana arashishikara, umukobwa arasoma. Umukobwa wiberaga mu mujyi, umukobwa w'umusirimu, mu murambo w'umukecuru. Ayiga data we, ayiwe data we. Arasoma uko asoma imikoshi. Yes, 6 ukarya sho ukwezi kose. Hey! Ku giti niho bibera we.